Reka twizere ko mumeze neza. So nk'ibisanzwe twagarutse mu mwanya w'amakuru yacu aba agezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Gusa hagati aho ndabiseguraho kubw'iminsi yari ishize tutabagezaho ibiganiro. So umuhanzi Tom Close ubu arifuza guca agasuzuguro ku witwa Temis. Ngo bimeze bite rero? Ni nyuma y'uko umuhanzikazi Temis atangaje ko atagitaramiye mu gihugu cy'u Rwanda kubera ngo intambara iri hagati ya M23 na FARDC i Goma, bigafatwa nko gusuzugura u Rwanda. So Tom Close arifuza guca agasuzuguro, hanyuma hagakorwa igitaramo cy'Abanyarwanda gusa ku itariki Temis yari kuzataramiraho mu Rwanda. Reka iyi nkuru tuyicamo mu buryo burambuye. Ku itariki 22 Werurwe uyu mwaka wa 2025, nibwo umuhanzikazi Temis yari kuzakorera igitaramo muri BK Arena kigamije kumenyekanisha alubamu ye yise Born in World, nk'uko yagiye akorera ibi bitaramo mu bihugu bitandukanye ku isi. So ku mugoroba w'ejo ku wa kane tariki 30 Mutarama 2025, nibwo yatunguranye ashyira hanze ubutumwa bwe ku rubuga rwa X, avuga ko kubera impamvu z'imirwano ya M23 na FARDC ishyigikiwe n'indi mitwe yitwaje intwaro ndetse na zimwe mu ngabo z'ibindi bihugu, yahisemo guhagarika igitaramo cye cyari kuzabera hano i Kigali muri BK Arena. Nyuma yo gushyira hanze ubu butumwa, abantu benshi by'umwihariko Abanyarwanda bari bariteguye kuzajya gutaramana nawe babifashemo nk'agasuzuguro kubwo kwanga gutaramira mu Rwanda kandi nta kibazo cy'umutekano gihari, cyane ko Kigali ntaho ihuriye na Goma hari kubera imirwano. So umwe mu bo byababaje harimo umuhanzi Tom Close wagiye ku mbuga nkoranyambaga ze, hanyuma avuga ko mu rwego rwo guca agasuzuguro hategurwa igitaramo cy'Abanyarwanda gusa ku itariki Temis yari kuzataramiraho mu Rwanda, hanyuma nacyo kikazabera n'ubundi muri BK Arena. Wow! So iki nicyo twita guca agasuzuguro. Njyaho murumva ko Tom Close yamaze kubyemeza. Mu butumwa yanyujije ku rubuga rwe rwa X, ubwo ni Tom Close, yagize ati: "Abumva twaca agasuzuguro tukikorera igitaramo kigizwe n'Abanyarwanda gusa, ubwo ni abahanzi b'Abanyarwanda, kikazabera muri BK Arena ku itariki, kuri iyi tariki n'ubundi Temis yagombaga kuririmbiraho, mubigaragaze muri comment hanyuma tuzatwike." Nyuma yo gutanga icyo gitekerezo, Tom Close benshi bahise bagisamira hejuru, hanyuma bagaragaza ko byaba ari byiza, dore ko benshi mu bakunzi b'umuziki bijunditse Temis, aho bamwe bavuga ko batakimwifuza ko yataramira muri BK Arena i Kigali. So nanjye nkeka ko kuko byaba ari ibintu byo guca agasuzuguro, ni uguca agasuzuguro kuko uyu Temis yabifashe nk'aho mu Rwanda naho hari intambara kandi nayo, usibye ko n'i Goma avuga ko hari imirwano yarahagaze. Ngira ngo icyumweru kigiye gushira imirwano ihagaze. By'umwihariko nawe nari imaze iminsi i Gisenyi nkurikirana aya makuru, hariyo umutekano, M23 irinze Goma neza, urujya n'uruza rwarakomeje, abantu bari guca ku mipaka, bari gukora ubushabitsi butandukanye nk'uko bari basanzwe babukorera muri Goma. So uyu Temis rero kwihandagaza akavuga ko igitaramo cyari kuzabera mu Rwanda agihagaritse kuri izi tariki z'ejo bundi, byabaye agasuzuguro, ni nk'agasuzuguro. Akavuga ko kubera intambara iri i Goma ahagaritse igitaramo. I Goma se ni mu Rwanda? I Kigali ntaho ihuriye na Goma. So Tom Close rero iki gitekerezo yatanze, benshi bagisamiye hejuru, bagishyigikiye. Buriya baraza gupanga n'abandi bahanzi nyarwanda, then turebe ko kuri iriya tariki. Hazaca uwambaye n'ubundi bagatwika. Ahubwo uyu mukobwa wihandagaje ahagarika iki gitaramo, tukaraba ko nawe yaseba. U Rwanda ubundi ruri mu bihugu biri mu iterambere, ni igihugu kiri mu iterambere ryihuse, na ushaka gutakaza umwanya w'Abanyarwanda ntibakimutekerezaho. Ngira ngo mujya mubibona kenshi cyane. So uyu rero, uyu Temis, anaramutse yifuje guhindura andi matariki ngo agaruke, byumvikana ko ntibigomba kumuhira, ntibigomba kumuhira, bagomba kumukatira. So yagombaga gukorera igitaramo muri BK Arena ku itariki 22 Werurwe, ariko urumva ko bamufatiye imyanzuro, byafashwe nk'agasuzuguro gakomeye cyane. U Rwanda rwacu arashaka kumvikanisha ko rurimo intambara, mbese rutarimo amahoro. Abanyarwanda turatuje, turatekanye, ibintu ni umutekano wuzuye gusa. So sinumva uyu rero ingingo yashingiyeho avuga ko atazataramira i Kigali. So ni agasuzuguro, ni agasuzuguro gusa. Ubu kagiye gucibwa, karaciwe. Tom Close yamaze kubyemeza. So igisigaye ni uko tuzabamenyesha, tuzabaha update z'ikindi gitaramo kiri gutegura, uburyo nyine kiri gutegurwa n'uburyo bazaperforminga n'abandi bahanzi bazakiririmbamo. Ubundi uyu ngo ni Temis agashyirwa ku ruhande agaseba. So guys, mbashimiye ko mudukurikirana umunsi ku munsi, mubana natwe, mudahwema kudukurikirana ibiganiro tugenda tubagezaho. So naho mu zindi nkuru ziri buze gukurikiraho, nk'ibisanzwe ni hano kuri Bikorwa Official TV. Turabashimiye cyane, bye bye.